Mwese ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro Menya Ukuri, aho muherereye hose, hari abari mu Rwanda, hari abari hirya no hino ku isi. Imana ibaha umugisha. Nk'uko ijambo ry'Imana rivuga muri Yohana 8:32, ngo nitumenye ukuri, ukuri kuzatubatura. Rero muri kiganiro cyacu Menya Ukuri tugenda twungurana ubumenyi ku bijyanye n'imikorere y'isi y'umwuka, kugira ngo turusheho kumenya gusenga mu buryo bwuzuye, cyangwa se tunasobanukirwa ibintu bitandukanye ku isi y'umwuka. Uyu munsi rero nabahitiyemo topic ivuga ku nkomoko y'izina ryawe. Ese wari uzi aho izina ryawe rikomoka? Ndagira ngo rero ngwishurire ayo mabanga mu buryo busa naho bwimbitse, umenye inkomoko y'izina ryawe. Abantu benshi rero ntabwo bita ku mazina. Kandi isi y'umwuka ikorera ku mazina cyane. Isi y'umwuka ikorera ku mazina twitwa, amazina yitwa ahantu runaka. Isi y'umwuka yo irabimenya ikayakoreraho. Imana igenda ikorera ku mazina iyo ishaka gutanga umugisha, kimwe n'uko na Satani nawe agenda akorera ku mazina hamwe n'abamukorera igihe bashaka guheza umuntu mu byago, cyangwa se mu bindi bintu runaka bidafututse. Niyo mpamvu rero nawe ugomba kwita ku izina ryawe, ndetse ukanamenya na hamwe hakomoka izina twitwa, cyangwa se izina bakwita. Hambere rero izina ry'umuntu cyangwa se izina ryawe witwa rikomoka ku mwuka runaka uba uyobora umuryango wawe. Haba burya imiryango yacu iyoborwa n'imyuka runaka, cyangwa se ubwoko bw'iwanyu buba buyoborwa n'umwuka runaka. Rero uwo mwuka uyobora famiye yawe, uyobora ubwoko bw'iwanyu, niwe utanga ihishurirwa cyangwa se inspiration ku izina rizagenda ryitwa. Urugero nko ku bana b'abahungu, cyangwa se izina rishobora kwitwa abana b'abakobwa, gutyo. Wenda twakwifashisha icyanditswe kiri muri Luka igice cya mbere 13. Turabona ijambo ry'Imana riratubwira ngo ariko marayika aramubwira ati, witinya Zakariya, kuko ibyo wasabye byumviswe, umugore wawe Elizabeti azakubyarira umuhungu, uzamwite Yohana. Tugende kuri iki cyanditswe turareba ko Zakariya umutambyi wasengaga Imana y'ukuri, Imana ya Isiraheli, ageze igihe cyo kubyara, marayika w'Imana yaje kumuha izina umwana wazitwa. Bisobanuye iki? Bisobanuye yuko mu miryango yacu marayika w'Imana yisenga niwe uza gutanga izina, ariko iyo imiryango yacu ihamagara indi myuka, iyo myuka niyo itanga ibitekerezo ku mazina abantu bazitwa. Bisobanuye rero ngo nimba waravukiye mu muryango udasenga Imana y'ukuri, Imana y'ukuri nyibibutse ni Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo. Rero nimba rero wavukiye mu muryango udasenga Imana y'ukuri, icyo gihe izina ryawe rishobora kuba ryaratanzwe n'imyuka yayoboraga umuryango uvukamo. Reka wenda turebe ikindi cyanditswe kiri muri Luka nanone igice cya mbere 31. Ni inkuru za marayika asura Mariya. Aravuga ngo marayika aramubwira ati, witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana, kandi dore uzasama inda, uzabyara umuhungu, uzamwite Yesu. Urana bitewe n'umwuka Mariya nawe yizeraga Imana ya Isiraheli, marayika w'Imana yarambwiye ati uzasama inda kandi uzabyara umuhungu, uzamwite Yesu. Icyo gihe rero urumva ku izina haba kuri kwa Zakariya ryatanzwe na marayika, haba kwa Mariya ryatanzwe na marayika. Bisobanuye iki? Bisobanuye yuko ubwoko bwa mbere cyangwa se source ya mbere, isoko yawe izina rikomoka ku mwuka umuryango wawe uba wizera, umuryango wawe uba ukorera, ubwoko bw'iwanyu bukorera uwe mwuka. Uwo ngo niyo akenshi ukunze gutanga rero amazina y'umuryango. Bisobanuye iki? Bisobanuye ko nukora research, nukora ubushakashatsi, ukamenya iminyuka yayoboraga umuryango wanyu cyangwa n'ubiki uyoboye, uzahita umenya neza inkomoko y'izina ryawe n'ubusobanuro bwaryo, ube warisengerera, uhumanure, hanyuma uryereze Uwiteka Imana ukorera ubu ngubu. Icya kabiri, izina witwa
rikomoka kuri identité y'igisekuru cyanyu cy'ubwoko bwanyu cy'umuryango wanyu. Nanone turifashisha icyanditswe kiri muri Luka 1:57 tugeze nko ku murongo wa 64. Nuko iminsi yo kubyara kwa Elizabeth irasohora, abyara umuhungu, abaturanyi be na bene wabo bumva yuko umwami Imana yamugira imbabazi nyinshi bishimana nawe. Nuko ku munsi wa 8 bajya gukeba umwana, bashaka kumwita izina rya se Zekariya. Nyina arabasubiza ati oya, ahubwo yitwe Yohana. Baramubwira bati ko ari nawo mu muryango wanyu witwa iryo zina. Bacira samarenga kugira ngo bambaze bamubaze uko ashaka kumwita. Atumira icyo kwandikaho, arandika ati izina rye ni Yohana. Bose baratangara. Muri ako kanya akanwa ke karazibuka n'ururimi rwe ruragobodoka, aravuga ashima Imana. Aha ngaha bivuze iki mwene data? Urabona yuko bagiye kwita izina ngo hari abaturanyi na bene wabo ngo bashaka kumwita izina rya Zekariya. Isobanuye isone ko mu muryango kwa Zekariya bari bafite umuco wo gutanga izina bakurikije uko ibisekuruza bigenda bisimburana. Bageze kuri Yohana rero Elizabeth aravuga ati reka ntabwo azitwa Yohana, mfite izina nahawe. Abantu baramubwira bati ku murongo wa 31 ko ntawo mu muryango wanyu witwa iryo zina. Urumva hazamuka impaka. Identité y'igisekuru rero nimwe mu bintu bikomeye bitanga izina ry'umuntu, cyane cyane izina ry'abana b'abahungu rikunze kugendana na identité y'igisekuru. Kandi mbibutsa ko identité y'igisekuru za cyanyu ibigendamo ibintu runaka byo mu gisekuru za cyanyu. Ni umuyoboro ukomeye cyane ugendamo ibintu byakorewe n'umwuka, byakorewe n'igisekuru za cyanyu bakorera imyuka itari umwuka w'Imana. Rero kuri Zekariya na Elizabeth abantu baraterana babagisha impaka bati ntawo muri iki gisekuru witwa gutya, ntawo muri umuryango witwa gutya, tugomba kumwita izina akitiranwa na se. Uzajya wumva n'abantu benshi muri iki gihe kuko bigezweho abantu batangira kwita abana babo amazina yabo nk'abagabo, bakita amazina abana babo amazina yabo kandi ari abagabo. Ugasanga n'umwana w'umukobwa afite izina rya se rya sekuruza se bitewe n'uko umugabo yabihisemo. Hari nubwo baba batafite ubusobanuro bwabyo, ariko ngo baba bashaka yuko ngo umuryango, izina ry'umuryango ritazima. Kandi iryo zina ni identité y'igisekuruza cyanyu, kandi identité y'igisekuruza cyanyu isobanuye imyuka ifatanye n'igisekuruza cyanyu n'imihango n'imigenzo mwako abakurambere banyu bakoraga. Bivuze ngo iyo utanze izina rivuye ku gisekuruza ukariha umwana w'iki gihe mutoya, ubumukoreye transferi byihuse, ubuciye umuyoboro, iminyuka yakorewe muri uwo muryango inyuramo ikamushyikira. Haleluya. Rero urabona ko mu gihe cya Yohana bajya kumwita nabwo habaye impaka, bagashaka kumusanisha n'igisekuruza cye ku izina rya se, ariko bikanga. Ku murongo wa 64 rero bamwise Yohana ngo abantu baratangara. Ntabwo abantu bajya bumva ko yuko izina umwana ashobora kugira izina risanzwe, ko umwana ashobora kugira izina risanzwe hatariho iry'igisekuruza. Kugira ngo rero inama nakujya kugira ngo wite umwana wawe izina ryo mu gisekuruza cye, ni uko uzaba warasenze ukaryeza, ugafunga imiryango yose y'ibintu yanyuragamo ibintu abakurambere banyu bakoreraga. Icyo gihe waba waryejeje ukaritransfera ku mwana wawe, aho nta kibazo. Urumva rero ku izina twitwa ahanini amazina yacu akunze kuva kuri identité y'igisekuruza cy'umuryango runaka tuvukamo. Ahandi hantu izina ryawe rikomoka, rishobora kuba rikomoka ni ku mateka ababyeyi bawe baciyemo cyangwa kuri sitasiyo bacagamo mu gihe wavukaga. Ese mu gihe wavukaga, mu gihe bari bakwiteguye, mama wawe yacaga mu yahe mateka, mu yihe situasiyo, papa wawe yari ari mu yihe situasiyo? Hari igihe rero nanone duhabwa amazina, cyane cyane abanyarwanda baragenura cyane, bashobora kukwita izina ryiza wumva ko ari ryiza ariko rigenuye cyane, ririmo ryihishemo ubundi busobanuro bukomeye. Navugaga rero ngo izina witwa hari igihe riba rishinze imizi
kuri situasiyo y'ababyeyi bawe baciyemo, ku mateka baciyemo. Reka turebe ingoma za mbere kane, turebe umurongo wa cyenda n'umurongo wa cumi. Bibiliya ivuga ngo Yabesi yarushaga bene se icyubahiro, kandi nyina yamwise Yabesi kuko yavuze ati namubyaranye agahinda. Nuko Yabesi atakambira Imana ya Isiraheli ati icyamukama umugisha rwose ukagura imbago yanjye, kandi ukuboko kwawe kukabana nanjye ukandinda ibyago ntibimbabaze, nuko Imana imuha ibyo yasabye. Murumva yuko Yabesi bamwise Yabesi kubera ko nyina yamubyari mu kababaro, ashobora kuba yaratwaye iyo nda wenda umugabo ntiyamwitaho cyangwa ahura n'ibindi bibazo bikomeye, agiye kubyara umwana w'umuhungu amwita Yabesi, bivuze ngo nkubyaranye agahinda. Mu yandi magambo, ibyo nari nikore by'agahinda n'umubabaro bigende bikomeho, byo bikokame, abibumbira mu izina ritoya ryitwa Yabesi. Umuntu wese yahamagaraga Yabesi akaba ahamagaye agahinda, mubabaro, akaba ahamagaye ibyago ku buzima bwa Yabesi. Numva rero izina ry'umuntu cyangwa izina witwa ugomba kurikora research, ukamenya igihe ababyeyi bakubyariye bari bari mu iyo situation, ese ntabwo ryaba rifatanye n'amateka y'ubuzima bwabo na situation runaka bacagamo. Rero urumva yuko ngo Yabesi yarafite icyubahiro, ariko yarafite ibintu byinshi byinshi akennye. Tugendeye ku murongo wa cumi, dusanga iri zina Yabesi yari ryaramubuje gutunga umugisha, kugira umugisha. Niyo mpamvu yasenze akavuga ngo icyamukampa umugisha rwose. Urumva izina bamwise mama wamubyara rimubuza kugira umugisha. Hari igihe rero nawe uburi umugisha kubera iki? Kubera yuko hari imbaraga zishe mu izina ryawe rikubuza kugira umugisha. Ahandi hantu yasenze yavuze ngo ukagura imbago zanjye. Urumva ko Yabesi ntabwo yigera gatera imbere, nta prosperity yari afite, nta development yari afite y'ubuzima bwe. Urumva rero ko ajya gusaba Imana, yarayibwiye ngo Imana imwagurira imbago. Rero ibyo byaturukaga rero ku izina rya Yabesi. Ikindi kintu ni uko yabwiye Imana ngo undinde ibyago, ibyago. Izina rye ryafunguraga imiryango y'ibyago ku buzima bwe. Yaravuga ngo ntibimbabaze, izina rye ryafunguraga imiryango y'agahinda n'umubabaro ku buzima bwe. Rero urumva izina rya rishingiye kuri situasiyo y'ababyeyi bawe bacagamo, rishingiye ku mateka ababyeyi bawe baciyemo, usanga ritubuza umugisha, usanga rituma tudatera imbere, usanga rigendamo ibihanda biduteza ibyago n'agahinda n'umubabaro. Ni byiza rero ko umweneza utangira kwita ku mazina ya ukayasengera, ugasobanuza umwuka w'Imana ubusobanuro bwayo, wasanga avumye ukayavumura, wasanga ariho ibyago ukayakuraho ibyago, none ukitwa ayo mazina bigatuma ugenda ufungurirwa imiryango, kuko ayo witwa uwaba warasengeye akavumurwa. Reka wenda turebe nk'ikindi cyanditswe nanone kiri mu itangiriro 35 uhere ku murongo wa 16 ukagera ku murongo wa 19. Haravuga ngo bava i Beteli baragenda, bari basigaje akarere bakagera muri Efurata. Rasheli araramukwa aragumirwa, kandi akigumiwe umubyaza aramubwira ati witinya kuko uri bubyara undi muhungu, kandi mu ipfa rye ubugingo bwe buri mu igenda yita umwana Benoni, ariko se amwita Benyamini. Rasheli arapfa, bamuhamba mu nzira ijya muri Efurata, niho Betelehemu. Uyu mudamu Rasheli yari umugore w'inkundwakazi kwa Yakobo. Hanyuma bari mu rugendo ibise biramufata, ashatse kubyara birananirana cyane, bituma agira agahinda n'umubabaro. Hanyuma ngo mu ipfa rye arimo arahwera, arimo arapfa, arimo arababara cyane, kandi ubugingo bwe ngo buri mu igenda, abyara umuhungu, asiga amuvuzeho ijambo aravuga ngo uri Benoni. Benoni bisobanura umunyamubabaro, umunyagahinda, ibyago bikomeye. Hanyuma Yakobo yari araho ngaho ku ihema umugore we yabyariyemo ahita avuguruza ako kanya ati reka umwana wanjye ntazitwa Benoni, ahubwo umwana wanjye azitwa Benjamin. Bituma rero ubuzima bwa Benjamin butangira kuba buzima. Benjamin bisobanura intwari, bisobanuye umuntu ukomeye, bisobanuye umunyamahirwe, bisobanuye ugomba kwaguka, ugomba kurama. Ariko urumva nubwo nyina mu ipfa rye yaramuvumye, ise yaravuguruje, ese reka twibaze wowe uvuka niba ari cyo bakwatuye, wabonye ukivuguruza? Izina ryawe bakwise uzi icyihishemo? Ukeneye rero gusenga
ugakorana n'umwuka w'Imana akaba yasobanura izina ryawe ndetse wasanga rivumwe akakwereka uburyo warivumura. Ibyo rero ni ibintu abantu badakunze kwitaho ahubwo bakunze kurwanda ishyaka. Nitwe nka sogokuru yari atunze inka nyinshi, nitwe nka kanaka yari umuntu ukomeye. Ibyo wiswe izina ritransfera ibyari kuri wa muntu bikaza ku buzima bwawe. Nimba rero kandi urabiza abantu bakunze kugira ibibazo bikomeye, akenshi rero umviye wisitiri izina ritransfera ibyago, amakuba, umubabaro, ubuzima bukomeye cyane kuri wowe. Rero hari n'igihe izina rikomoka ku mateka yawe ubwawe, situation yawe ubwawe uri gucamo. Urugero, ushobora nko kuva muri Afrika wagera muri Amerika ugashaka kwideklara ugahindura amazina. Amazina wiyise aragendana na situation y'ubuhunzi, n'umwuka w'ubuhunzi, n'umwuka w'ikinyoma, n'umwuka wo kumenagurwa ugashyirwa hasi ukamburwa agaciro kawe. Urumva rero ya mazina wiyise nimba byarakubayeho nayo ugomba kuyasengera akavumuka. Urumva rimo ibinyoma kandi aragutransferaho icyuka kibi kikuzerereza cya instability, rero nayo ugomba kuyasengera. N'urugero ikindi izina twitwa rikomoka cyane ku myizerere y'umuryango uvukamo cyangwa ku idini ryaho uvuka. Urugero ku idini gakondo ryacu nk'abanyarwanda cyangwa abanyafrika ryakunze kurangwa no kuraguza no guterekira no kubandwa ndetse no gukorera imyuka y'abadayimoni. Rero hari igihe mu kubandwa wasangaga imandwa ngenzi ya papa wawe cyangwa ya sogokuru wawe ari yitanze izina ku mwana w'umuko banywanye. N'urugero hari igihe wasangaga mu kuraguza ubupfumu aribwo bwavuze amazina y'abana b'abahungu cyangwa izina y'abana b'abakobwa, iryo zina rikaza rivuye mu bupfumu rikitransfera rigakomeza rigenda kuri generasiyo. Ikindi mu gukorera imyuka hari igihe wenda ariho habaye inspiration y'amazina aranga umuryango wawe ukaba witwa iryo zina. Rero nubwo wakijwe muri Kristo Yesu biragusaba kumenya neza no gusobanukirwa amazina yawe, ubusobanuro bwayo, hanyuma warangiza muri aka kanya ukaba wasenga ukabohoza amazina yawe. Hari idini rya kizungu nko kwitirirwa abatagatifu. Abatagatifu ni abantu ki? Ni abantu babayeho babaho noneho barapfa, bamaze gupfa inama iraterana y'abantu, apana inama y'ijuru, apana inama ya Data wa twese na Yesu n'umukabira. Oya, inama y'abantu nkatwe iraterana iravuga ngo aba bantu turabatagatifuje. Ntabwo rero wakwizera ngo uvuge ngo uyu nguyu ngo ni Imana yamuvuzeho ngo ngomba kumwitirirwa. Oya, abatagatifu rero ni abantu nkawe ariko bapfuye. Bivuze ngo iyo witirirwa amazina yabo uba witirirwa iyo myuka y'abapfuye, ubu transfera iyo myuka y'abapfuye kera ku buzima bwawe. Nubwo babigize igisirimu wenda bakanabivuga no mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza, wenda nkanjye nitwa Jean Paul, ubwo ni ukuvuga ko ubuzima bwanjye bwatambiwe imyuka ibiri y'abantu bapfuye ntazi b'abazungu, umwe yitwa Yohana undi yitwa Pawulo. Ahari wenda umwe yapfuye yahuye, wenda umwe yapfuye afite ibibazo cyangwa yishwe n'ibirwara bikomeye, icyo gihe mwene icyo kintu cyamubayeho baba bagitransfaye ku buzima bwawe. Iyo rero usengeye amazina yawe Imana irayabohora icyo kintu kikakurekura. Ikintu rero ugomba kumenya mwene data, ugomba kumenya yuko izina ari ryo muntu. Wenda tugiye muri Samweli wa mbere 25 umurongo wa 25, reka dusome amagambo ahari ya Abigail. Aravuga ngo ndakwinginze nyagasani wite we kwita kuri icyo kigo rya Nabali, uko yitwa ni kwari izina ni ryo muntu, Nabali ni ryo zina rye, kandi ubupfu buri nibwo kamereye. Urumva rero yuko izina ari ryo muntu, izina ryawe risobanuye icyo ugomba kuba cy'ubundi, izina ryawe risobanuye umwuka ugendana nawe cyangwa ugutuyemo. Nimba rero witwa izina riramye imandwa, nimba witwa izina rikomoka ku majini, nimba witwa izina rikomoka ku bihanda byo guhunga no kwangara, nimba witwa izina rikomoka ku kumena amaraso, ubwo ni ubwango ibyo byuka biba biri kumwe nawe bikagenda rero biguhindukira igitero. Nimba rero ukijijwe nimba usenga uba ugomba gusengukeza amazina yawe. Haleluya. Rero ugomba kumenya mwene data ko Imana ishaka gutanga umugisha igendera ku mazina
Iyo Satani ashaka gukora agakoryo runaka ko kukubuza kugera mu mugisha, nawe hari igihe agendera ku mazina. Urugero, Aburamu yahinduwe Aburahamu, urabisanga mu itangiriro 17 uhereye nko ku murongo wa 5. Biravuga ngo kandi ntuzitwa ukundi Aburamu, ahubwo wiswe Aburahamu kuko nkugize sekuruza w'amahanga menshi. Urumva yuko Imana yahinduye izina rya Aburamu kugira ngo ibone ko imuhindura sekuruza w'amahanga menshi. Tugiye nko kuri Sarayi, nawe yahinduye Sara mu itangiriro 17:15. Ngo Imana yongera kubwira Aburahamu iti, Sarayi umugore wawe ntukamwita ukundi Sarayi, ahubwo ujye umwita Sara. Urumva yuko igihe cyari kigeze kugira ngo Imana iblessing urugo rwawe, ihe umugisha urugo rwawe, ibanza guhindura amazina, uko amazina yabo yari yafunguraga imiryango ikomeye cyane iva mu gisekuruza cyabo. Turebye nko kuri Simoni Petero muri Mateo 16, wenda uhere ku murongo wa 17:18, tubona yuko Yesu nawe yahinduriye Petero izina. Meka tubirebe. Ngo Yesu aramusubiza ati, urahirwa Simoni mwene Yona, urahirwa Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye, ahubwo ni Data wo mu ijuru. Nanjye ndakubwira nti uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzibu ntazarishobora. Urumva rero kugira ngo Imana isobanure umuhamagaro wa Simoni, yabanje hindura izina ati ntukiri Simoni, wae Petero, kugira ngo ngukomeze, kandi kuri wowe ntangirire w'itorero. Kuri wowe nzatangira w'itorero. Urumva rero yuko Imana ishaka gutanga umugisha igendera ku mazina. Aburamu yahinduwe Aburahamu, Sarayi yahinduwe Sara, Simoni wa Yona yahinduwe Petero, Yabesi we ntabwo izina rye ryahinduwe, ariko ryaravumuwe. Yabesi ntabwo izina rye ryahinduwe, ahubwo ryaravumuwe. Tugiye kuri Benjamin, nawe ryarahinduwe kuko yari yiswe Benoni, bahinduramo Benjamin. Icyo rero ngusaba ni iki? Ngwishura ibi bintu, ugomba kumenya yuko izina ni ryo muntu. Ugomba rero kubohoza amazina yawe, amazina yawe ukayabohoza, ukayasengera akezwa, akaba amazina arimo imiyoboro y'umugisha, aho kuba amazina arimo imiyoboro y'imivumo. Rero reka dusoze nguha nk'agatestimoni gatoya, uhamyaga butoya. Hari umuntu umwe washakaga akazi, ashaka igihe kirekire akazi, ariko batamufata. Noneho duhuye dusenze, Imana iza guhishura yuko diplome ye iboshywe n'izina rye, kuko ari izina n'izina yakuraga kwa sekuruza, ku gisekuruza cye cya gatatu. Turarisengera cyane, Imana iraribohora. Ni ukuvuga ngo document ze zose zanditse iryo zina zahise zibahoka, none aza no kubona akazi. Urumva yuko rero yari gukomeza atakira Imana, avuga Imana ngo Imana iramubeshya, ngo baramubwira ko agiye kubona akazi, ngo baramuhanura ko agiye kubona akazi, ariko ntakabone, ariko ataramenya password. Wite ku izina ryawe rero uribohoze, rigiye kuba izina rinyuramo imiyoboro y'imivumo, ahubwo rihinduke izina rinyuramo imiyoboro y'umugisha. Ntabwo ngusaba kujya mu rukiko kurihindura, ndagusaba kuryeza ukaryeza mu masengesho, hanyuma icyo ryanditseho cyose cyangwa aho ryanditse hose rikaba ari izina ry'umugisha. Urundi rugero naguha nk'izina ryanjye, par exemple Rukundo, ni rimwe mu mazina y'ikigirwamana cy'abanyarwanda cyitwa Nyabingi. Nyabingi yiyita Rukundo. Rero nanjye byansabye kurisengera cyane kugira ngo ribohoke. Rero urumva wari kuzajya uvuga wenda ngo Pastor Rukundo, ukaba uvuze Pastor ukongeraho icyo kigirwamana Nyabingi, noneho akajyaho abasirikwi nkaburana ibibazo mu muhamagaro no ku buzima bwanyu. Ariko kubera kurisengera rikabohoka, ubu ni izina risanzwe ry'umugisha. Niyo mpamvu nawe ngushishikariza cyane ngo usengere amazina yawe, ubanze ukore research aho izina ryawe rikomoka, nimba ari aho 4 nakubwiye cyangwa 5, cyangwa se nimba hari ahandi umwuka Imana yakwereka, hanyuma urisengere uribohoze, ujye bajye baguhamagara. Niba guhamagara, habe bahamagaye umugisha, babe bahamagaye ibyiza, babe bahamagaye kuzura kw'amasezerano yawe. Imana rero iguha umugisha wewe wakomeje kudukurikirana, umenya isoko cyangwa se inkomoko y'izina witwa Yesu. Rero akugire neza, turagushimiye ko wadukurikiranye. Reka tugusengere Imana dusoza. Mwami Yesu, turagushimira ku bwa buri muntu wese wakurikiranye iki kiganiro.
umuhu umugisha kandi umugire neza. Umuhu umwete ni wo gushaka amaso hawe nishurirwa ku izina rye kugira ngo ritamubere insitizi ahubwo rimubere izina rigendamo imiyoboro y'umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze kutwumvise mu izina rya Yesu. Amen. Amen.